Genda kubwira wowe ukashaka kuzana wowe kuwa gatandatu wewe kamaze nkubwire kuwa gatandatu mubwire muvandimwe ngenda gufatira ikipe ngo wowe urashana ibyo ngibyo wowe urashaka kuvuga ngo APR wowe APR se ni ibiki umva nkubwire mwana Rujugira warashaka kuzana ibyo ngibyo wowe APR umva nkubwire ndayifatanye ikubitira aha ngaha APR ndayikubita kuwa gatandatu. Ewana ameze fresh kabisa, ibintu ni moto moto. Niteguye gukubita hadui kabisa. Hadui nkayikubita nkaterura nkakubita hasi nkacagagura umugongo nka ahantu hose ubugufwa nkashwanyaguza. Mbo Rayon Sport n'umugore wacu uko byagenda kose ibikombe ifite n'ibyo mfite biratandukanye. Urumva ndi mu bantu babafashije kugura Wogera akanyenyeri ndagafite, nushaka umbwira ababishaka nkabereke. Naraguze yaba 500 yaba 300 ndi mubaguze Wogera. Ndi kugira ngo Rayon Sport yiyubake, ntago wabona umuvandimwe cyangwa umuturanyi ari gupfa ngo nawe umutererane. Uramusanga ukamufasha ukamububabuba ku buryo niyo agiye guhira imuterura ukamushakira akabanda kakagenderaho. Mo ijambo mfite kera habayeho twarakinye baradutsinze ndabyemera, nge simeze nk'abo bavuga ko twabatsinze tubibye. Baradutsinze nibyo batwaye igikombe, ariko noneho abo batsinze sibo bahari. Dufite abakinnyi b'abanyamahanga bari gutanga diferanse ku bo twari dufite. Dufite abakinnyi b'abanyarwanda beza kandi twabagumanye kuko bashoboye, abatarashoboye twarabarekuye. Twiteguye ko kuri 12 kuri uyu wa gatandatu turaza gukora ibidasanzwe. Ubutumwa nabaha abayobozi bacu baradukunda, ibyo twabasabye barabiduhaye abanyamahanga, nubwo bitaraba 100% ariko ndabizi neza ko ekipe yari imaze imyaka 10 ikinisha abana b'abanyarwanda. Nzi neza ko umwaka utaha cyangwa se uzaferinga muri uyu mwaka ashobora gusezererwa hakaza undi noneho uri ku yindi nivo, ku buryo ibyiza twumva dushaka tuzabigeraho. Abafana ba APR muzaze muri benshi, umukino ni uwacu. Agashya muzakabona mushonje muhishiwe nk'iya ndirimbo ya Theo. Mushonje muhishiwe ngo APR igitwara yari yambaye ikote ry'umukara, yari yambaye ishati y'umweru, yari yambaye karavati imena ibikombe karembura bareyo. Muramuramutse neza umwubahirize niwe twambaranye impeta umureyo. Nzayikwambika sha uzanterera ivura umugore wowe. Icyo nabaha ibyo ngo byayifungwa ifaso baguze kubera tentire kubera imitego sishaka kubimenya. Ibyo ngo wa munyezamu baguze muri Uganda, ejo nibwo nahuye na Butera ndurarambwira oriya mukinyi baguze muri Uganda no muswa no muswa, ariko jewe mfite umunyezamu wa mbere ufatira Congo Brazzaville International, mfite Victor Mbauma Maestro, umukinyi wabaye wa kabiri muri championnat yakinagamo mu bitego. Wambwira iki? Mfite Shaibubu. Ibyo byamukura wibimbaza kuko ikipe igiye kurangiza imyaka 60. Urumva ntiwajya kwibabariza iwayo. Twebwe twarabihoreye batabona systeme zacu. Systeme zacu bazazibona kwa gatandatu. Twanze kubabihiriza umunsi buri. Twe twanze kubisha umunsi w'abare, umunsi wa Mukura. Noneho bino bategura ngo Rayon Day ngo Gikundiro, bakaba baratega bakabakinya imikino 3 nta ntsinzi. Ebana kuwa gatandatu noneho niba baraterura perezida, niba barakora iki gusa je perezida wa Rayon ndamwemera, ahubwo abarokiritira Rayon n'aba bafana bavuze induru ba Rayon Sport badatanga amafaranga batayifasha baza kuyimungamunga. Abangaba nibo kibazo muri Rayon Sport. Ukajya kumva ngo nka Sarupongo yirirwa azunguza imyenda abeshya abeshya dasha gutanga n'5,000 cyangwa 2,000 byo gufasha Rayon Sport, ariko akajya mu bantu batuka perezida wa ekipe, akajya mu bantu basenya ngo perezida yaje gute. Wowe waje gute? Wowe ufana gute? Wowe waje gute udatanga n'igice cya 5? Dusoza hari gahunda ibyo aribyo byose nk'umuntu uri muri mobilisation y'abafana, uri n'umwanimateri w'abafana, Gahunda ya muri weekend iteye ite? Abafana ba APR muzinjira? Gahunda yo muri weekend, APR imeze nk'aho ariyo izaba yakiye. Ni Super Coupe, ni umukino wa federasiyo, ariko tubibutse ko umwaka ushize Rayon Sport yari yakiriye. Abafana ba Rayon Sport tuzabata mu bisheke hahandi mu bamake hafi ya hano hari vestiaire. Abafana ba APR FC ku muryango, uyu mugenaje umushyitsi akaza uramwakira, umugore akaza guturuka handi hirya acama akaza kuza kumwakira. Ni ukuvuga ngo rero abafana ba APR turi tayari kuwa gatandatu gufata Rayon Sport. Abantu bazi filime ya Samusoni, hari ahantu umufilisitiya yigeze gufata undi mufilisitiya araterura azunguza gatandatu akubita hasi acagagurika inshuro 6. Ndashaka kumuterura umureyo aho ari hose, nkaterura nkashyira hejuru nkakubita hasi umugongo nkawucagagura. Ngo umunsi Rayon Sport izakina ntuzayoberana, uzumva akagoma kanihira, uzumva imirishyo n'imihamirizo, tubikesha Rayon Sport, niyo kipe y'abanyarwanda yiwe, uzakomeza uwo murego. Mbo urakoze cyane. Nkanjye Sarpong Nyamirambo twiteguye neza, twiteguye gufata umugeni wacu tukamwambika ivara ku munsi wo kwa gatandatu hano mwa APR saa 9. Tumaze imikino 2 dufata sheri wacu APR shushu be, uri kumva tumutsinda Huye, warabibonye uri umunyamakuru. Ubwo rero umunsi no kuwa gatandatu ndabatumiye nk'abafana bose bakunda umupira, muze murebe ubwo mfata umugeni wanjye. Hanyuma Sarpong, nk'abahuriga mwiteguye gute? Gahunda iteye ite? Informing abakunzi ba Rayon Sport adusha muzanye. Ngo nkosore abahuriga basigaye muri APR, twebwe tusigaye dufite izina abashyushya rugamba. Abashyushya rugamba nkaba ari ngiye nabayoboye ndi discipline dufite na rwa rutabura nta nkunda match, twayoboze abashyushya rugamba. Twe twiteguye neza, twaguze amatike yose yarashize. Wabonye ko dufite abafana ba Sport ejo mundi matici urutonde yasohoye amafani club, turi abafana 9,300,000. Uri kumva kuri 13,000,000 z'abanyarwanda batuye igihugu cyose. Ubwo urumva twe twariteguye, twamaze kuvuga ko tuzafanira kuri iki gice cyo hepfo n'iki cyo muri VIP hose twamaze kuzigura. Abafana ba APR 36 bafana APR mo nuwo bita wa wundi ufana APR mugufi ya Rujugiro, bamwita Rujugiro ufana APR. Simuheruka niba sigari nanga, ariko twabageneye ara kwa Seburengo, uri kumva niho bazicara. Rujugiro turamusaba yuko akazi afite ku bunyerondo azakore saa 9 azaze kare afane nk'abandi ajye mu kazi k'umwakora irondo ry'umwuga ari amenyo. Ubwo rero nicyo nakubwira, twiteguye neza. Hanyuma confidence muri kuzikora nk'abareyo? Turi kuzikora ko tumaze kubatsinda imikino 2. Kandi ndabwira abafana ba APR, ndabwira afande wa APR Richard waribwe ku izina ry'Imana. Ngiye maze kure imyitozo ya APR yakinye, yagize ibyago Marine iramushuka agira ngo afite abakinyi. Uriya mwataka yagize ukunguku atsinda ibitego 3 ku ikipe ya Marine. Marine ni petit frère wa APR, bagira ngo afite umwataka, bagiye gukina na Mukura hari Huye. Mukura iziza imyaka 60 ku izina ry'Imana yo mu ijuru nigeze atera mu izamu. Uwo ni umwataka wowe ukambwira ngo bafite ngo Shaibubu umusaza wari tayirinze. Baguze umuntu bagura abantu bagiye baritayiringa bamaze imyaka ingahe badakina. Ubu seperi n'ibirayi rituzanye ngo by'abanyamahanga twarababaye. Nwese baratwana ba Gilbert bari barimo, ba Yannick, ba Jaberi, nwese bataniye heza. Ubu rero icyo nabwira fana, nicyo gihe kwa gatandatu tukamwereka ko agomba gusubira ku isoko akajya kugura abandi bakinyi, kuko APR ndabateza nyiri Kigali sha. Uwo bita Yusef Rab, mfite umukinyi naguze imbumbe yanjye Ojera, uri kumva Ojera bazirukanka azajya agenda akubita yirukanka cyane. Bafite Yusef, mfite bataka, urumva zakinisha umugande, uri kumva. Icyo nakubwa twebwe twiteguye neza ni ugufata umugeni wacu tugatsinda tugatwara igikombe tukagishyira ibindi biri. Uno mwaka uri kubona ari zihe mpinduka zizaranga derby ya APR na Rayon? Uyu mwaka derby impinduka zizaranga derby ni bamwe mu bafana bazatungurwa no kubona Rayon Sport. Wabonye ko Rayon Sport CAF yadutekerejeho, by the way CAF rwose amashyi cyane, yabonye ko turi umwe mu makipe 12 y'abanyacyubahiro. Twageze mu matsinda twarabikoreye, ntago tumeze nka koperative ya RDF. Ntago nava peri simbizi mbarape ngenzi ko ni koperative ya RDF. Iyo ngiyo igomba gukina muri ya makipe mu bishanga. Twebwe Rayon Sport turi mu makipe 12 CAF yatekerejeho. Ubwo rero nkakubwira ngo twebwe ni impinduka gusa. Impinduka ishobora kuzaranga uyu mwaka nuko dushaka gutwara igikombe fazare, kuko ntidufite gahunda yo gutakaza. Reka n'ikimenyimenyi mfite umukinnyi ugiye kuva muri Sudani, nabonye ko ari intambara byagoranye kwaza, nohereje y'indege private jet, uri kumva private jet iramuzana, ndibiba ngombwa ko kuwa gatandatu ibyangombwa byamaze kuboneka, nshobora kumushyiramo ku minota 45 amaze gutsinda APR, agakora utuntu two kunanura imitsi akireka abafana, kuko nzaba namaze gutsinda ku minota 75. Ikindi iyi kipe ya APR mwihangane, abafana ba APR mwabe ababeshye ngo mwaguze abanyamahanga mugiye kujya mu matsinda, please mutazabona mutagiye mugarukiye kuri round ya mbere mukababara. Kongera wibutse abareyo umushyikira amaze kuvuga ngo stade bazabaye abareyo muzanyura. Umva maze nkubwire Rujugiro kubivuga, nakubwiye ngo Rujugire afite akazi ajya akora ni irondo ry'umwuga, akaba wenda yibeshya yuko akomeye cyangwa afite azi ko afite umuryango ku bubasha bwo kwinjiza abantu. Rujugiro ni umunyerondo w'umwuga, byenda turabyubaha pe, ni na byiza kuba akora n'umutekano w'igihugu, irondo ry'umwuga turamwubaha Rujugiro. Ariko ibindi byo kwinjira muri stade, abafana dufite ubudasa, warabibonye kuri Rayon Day turi miliyoni 9 n'abafana 600, miliyoni 9 hano tuzaba twamaze kuzuramo saa 6. Twebwe twasaba Ferwafa nizakira nizishyuza nga Ferwafa rino rushanwa ryayo izane ba mucoma, izane abantu bafite ibyo kunywa abafana, kuko saa 6 tuzaba twamaze kuzura stade. Abareyo tutazishwa n'inzara manga, barebe uburyo bazana inkoko, ifi, burusheti, ibirayi n'utuntu twa skora aho ngaho tube twinywera hariya. Kandi n'umuziki barebe ukuntu babitekerezaho, babe bavangavanga akaziki, bashobora kuba nka DJ Brian, DJ Fabiola akabaze avangavanga utuntu tw'utuziki. Umva nkubwire muvandimwe, uyu ni Rujugiro, uyu nta kigenda ikipe afite nakubeshya nyuma. Abareyo batambaye inkweto ku murenge baraba, abareyo batambaye inkweto, nakubwiye ngo kuwa gatandatu none sindi ntago bishoboka. Abareyo batambaye inkweto ku murenge, wowe uri umunyamakuru waterukikiriza. Umva nkubwire muvandimwe, icyo nakubwira cyo, abareyo batambaye inkweto ku murenge baraba, abareyo batambaye inkweto ku murenge baraba. Rujugiro.